bipfiramo kumva mvu yo kubura kazi n'inzara bakavuga ati twitiremo ko bijya muri Kongo muri kubona bona n'umutekano muke aba imibereho yino iragoye aba baturage biganjemo urubyiruko batuye mu tugari twa Gasiza na Gacurabwenge mu murenge wa Musasamana mu karere ka Rubavu bavuga ko imirimo iboneka mu gace batuyemo ari iy'ubuhinzi ariko nayo iboneka rimwe na rimwe bigatuma hari umubare munini w'urubyiruko rubura icyo gukora ariko nawo akazi kukabona nabyo biragoranye nta kazi rwose kabagi no ndamikorere burya twagiragwa no kwambukiranya umupaka turi kuja guhahira ngo muri Kongo ariko bitewe n'umutekano muke n'ushoboye gukora wese akirirwa yicaye burya ubukene n'inzara byaratukubise utu tugari twa Gasiza na Gacurabwenge aha mu murenge wa Busasamana mu karere ka Rubavu dukora cyane ku mupaka wa Kongo Kinshasa cyane cyane ku mbibi z'ikibaya kibarizwa muri teritwari ya Nyiragongo urubyiruko rubuza akaza mu Rwanda rurambuka rukajya muri Kongo Kinshasa kuhakora imirimo irimo y'ubuhinzi gutwika amakara no gusunika imizigo kujya gushaka imirimo muri Kongo nyine urabona ngo umuntu hano imikorere zarabuze ubwo bigatuma rero urubyiruko rujya gushakira akazi muri Kongo muri Kongo ndabwo umuntu aho kugira umuntu azicwa n'inzara azicwa no kugenda azagenda yambuka umupaka bitemewe niba mutombora bamutombore niyambuka agende aje gushaka imibe ushaka yada none wabahute wabahute nukuja guhinga no kwikorera imizigo muri Kongo kaba none kubera iki mujye mutakorera mu Rwanda mu Rwanda ndaka none ngijye gara riri kubura kazi jewe mugore uhetse n'umwana baramba kazi igihangayikishije uru rubyiruko n'abaturage baha mu murenge wa Busasamana mu karere ka Rubavu nuko bitewe nuko mu bice byinshi by'uburasirazuba bwa Kongo cyane cyane aha muri teritwari ya Nyiragongo nta mutekano uhari higanje imitwe y'inyeshyamba ku buryo hari ubwo uru rubyiruko ruturutse aha Busasamana mu Rwanda ruhahurira n'ibibazo bitewe n'umutekano mu cyuhari kugeza ubwo n'abahaburira ubuzima bipfiramo kumva mvu yo kubura akazi n'inzara bakavuga ati twitiremo ko bijya muri Kongo muri kubona bona n'umutekano muke aba mukeya ariko bagapfa kwihata mbese abandi biyambuka bakajayo bashobora kunagwayo bitewe nuko yo iyo ugezeyo muri Kongo nda mutekano guriyo nabagiye bagiye gushaka akazi bagiye bameze ngo kwiyahura gushakisha imibereho kimwe mu byo urubyiruko rusaba ni guhangirwa imirimo cyangwa bagahabwa inkunga ibafasha guhanga iyo mirimo rukavuga ko kandi nk'imirimo bagerageje gukora nabwo bashyigikirwa nk'ubu bavuga ko bagerageza gutwara ibintu ku magare kugira ngo babone imibereho ariko baba bagiye mu mujyi wa Gisenyi bagafatirwa mu nzira na polisi y'u Rwanda bazira gupakira imizigo kuri ayo magare muri Kongo uramutse ufite ishugutu yawe wapakira ibyo ushaka byose ndawaguhagarika ariko buno bari kutwakana amagare gacu gana muri ndwa Prosperi uyobora akarere ka Rubavu yabwiye TV na Radio One ko urubyiruko rukwiye kwirinda kujya mu burasirazuba bwa Kongo na cyane ko nta mutekano uhari ahubwo bagakora imirimo iboneka mu Rwanda abaturage bahariya nibakora akazi nibikorera ibyo gukora birahari hari ubwo buhinzi hari ubwo bworozi hari ubwo bucuruzi hari ibiraka bitandukanye naho hakurya muri Kongo nyine ni muri Kongo hari intambara aha mu murenge wa Busasamana mu karere ka Rubavu haravugwa urubyiruko rujya gushaka akazi mu burasirazuba bwa Kongo mugende n'uburi nta gihe gishize humvikanye abandi bajyayo bakagwa mu mutego wo kwinjizwa mu mitwe y'inyeshyamba irimo Wazalendo ndetse na FDLR yasize ikoze genocide mu Rwanda Peter Crevanize y'Imana TV1 mu karere ka Rubavu.